ndagusuje kwifuriza ibihe byiza ndetse mboneho akanya kwifuriza ikaze we wahisemo kubana natwe. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira niryo shakiro ryonyine ry'amakuru yizewe mu Rwanda. Turagusaba ko wadutera inkunga uyu munsi ureba munsi iki kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa se abone ugakandaho n'akazogera kaza ukagakandaho kugira ngo wemeze ko iteka ryose uzahorana natwe. Abaturage batuye Nyagatare batabaje Guverineri ko yabakiza umuyobozi wabacucuye. Wakwibaza ngo mbese uyu muyobozi yabacucuye ate, byagenze gute kugira ngo bigeze aho abaturage biyambaza ubuyobozi bw'intara? Ibi bintu bikomeje gufata indi ntera ariko cyane cyane mu buyobozi bw'inzego z'ibanze. Mbese abayobozi barabivuga iki? Aba baturage ni iki kintu basaba? Ibi byose nibikubiye muri kigano twaguteguriye gusaba kutajya kujya kure, ahubwo ugumane natwe kugira ngo uze kujya dusobanukirwa na byinshi mu bikubiye muri aya makuru twaguteguriye. Reka tugaruke nyuma y'akaruko gato cyane. Nongeye kwikaze nk'ibisanzwe. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Iri niryo shakiro ryonyine ry'amakuru yizewe mu Rwanda. Waba waracika ngo cyane ubaye utarakora subscribe kuri iyi channel kuko atari wowe ubona ibiganiro byacu mbere y'abandi. Inyagatare inkuru yabaye kimomo. Abaturage batabaje ubuyobozi bavuga yuko babangamiwe ndetse ibyabo byamaze guhinduka ukundi nyuma yuko umwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze yifunze cyangwa se yibye amafaranga y'abaturage. Guverineri w'intara y'Iburasirazuba Gasana Emmanuel yagejejweho ikibazo cy'umukuru w'umudugudu wifunze amafaranga ibihumbi 120 abaturage bari bakusanyije ngo bazayishyure mitiwere. Ibi bintu bibabaje cyane ndetse bitumvikana ndetse bikaba ari ibintu biteye inkeke. Byagarutsweho n'abatari bakeya banibaza ikintu cyaba cyarateye uyu muyobozi kwifunga aya mafaranga y'abaturage, nyamara aya mafaranga yarateganyirijwe kuba yagura ubwisungane mu kwivuza kw'aba baturage. Iki kibazo yakigejejweho ubwo we n'abandi bayobozi bagize inama y'umutekano ku rwego rw'intara basuye imirenge yose ikora ku mupaka wa Uganda mu karere ka Nyagatare. Ni iminsi ibiri bari bihaye yo kureba no kuganira n'abaturage baturiye imipaka kugira ngo bamenye icyo abaturage bahumeka cyangwa se bamenye impumeko iri mu baturage. Ni imirenge itandatu aba bayobozi basuye ihana imbibi n'igihugu cy'abaturanyi cya Uganda. Iyi mirenge irimo umurenge wa Matimba, umurenge wa Musheri, umurenge wa Rwemasha, Tabagwe, Kiyombe ndetse na Karama. Ubwo bari bageze mu murenge wa Rwemasha, umwe mu baturage yefuse yuko bahawe umuyobozi w'umudugudu, ariko uyu muyobozi w'umudugudu ngo bakaza kumwizera bakaza kumuha amafaranga ngo abishyude mitiwere. Ngo byaje kurangira uyu muyobozi amafaranga yatwaye arangije ngo aya mafaranga ayakoresha ibye, kandi ayo mafaranga ngo yarakusanyirijwe binyuze mu matsinda aho abaturage bagendaga bishyura make makeya ngo kugira ngo azabishyurire ubwisungane mu kwivuza. Uwingene yatasiyene yavuze ko bari bakusanyije amafaranga angana n'ibihumbi 120 ariko umuyobozi w'umudugudu aza kuyabaka agira ngo ajye kuyabishyurira ngo birangira ayatwaye ajya kuyaryohamo. Mu magambo ye yatangaje agira ati twajyaga mu nteko bakatubwira bati niba gutangira hamwe mitiwere urumwe ubona ari ibintu bikomeye twabagira inama yo kujya mu matsinda ubundi mukajya mutanga igiceri cy'ijana, 200, 300 kuzamura bitewe n'amafaranga umuntu yabonye. Byageze mu kwezi kwa kane baravuga ngo aba mbere nibatange mitiwere. Mu mudugudu wacu twari twaramaze gukusanya amafaranga menshi cyane, maze mu mudugudu araza aratubwira ngo dutangire abantu bakeya andi tuzayatange mu kwezi kwa karindwi, ari nabwo twahise duterura akayabo ka 120,000 turabimuhereza.
Yakomeje avuga ko byarangiye nta n'umwe yishyuriye aya mafaranga, bagakeka ko aya mafaranga uyu muyobozi w'umudugudu yagiye akayarya ngo akimeza neza we n'umuryango we, ngo nyamara ngo mitiweli itishyuwe. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'Akagari ka Kenjonjo yasobanuye ko iki kibazo akizi, yemera ko umukuru w'umudugudu koko yakusanyije amafaranga y'abaturage akayatwara, ngo kuri ubu bakaba bari gushaka uko bayamwaka cyangwa se bamusaba kuyishyurira aba baturage. Guverineri Gasana yasabye ko umunyamabanga nshingwabikorwa w'Akagari ndetse n'uyu w'umudugudu bombi urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwahita rutangira kubakurikirana, rukamenya uko icyo kibazo kimeze, uwagize uburangare akaba yabiryozwa ndetse akabihanirwa cyane, ngo kuko ari ibintu bitumvikana kuba umuntu yafata amafaranga y'abaturage aho kuyakoresha icyo bayamuhereye akayatwara mu bidafite umumaro. Mu magambo yagize ati, n'abandi bayobozi cyangwa abaturage ntabwo wamenya iki kibazo kandi uraho utagikurikirana nk'iki, cyangwa se ngo umenye ikibazo nk'iki nurangiza ubyihererane, nurangiza usanabirangize wenyine. Guverineri Gasana kandi yasabye abaturiye imipaka kwirinda ibiyobyabwenge cyane cyane Kanyanga, ngo kuko ikunze kunyuzwa muri iyi mirenge ivanwa mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda ikazanwa mu Rwanda, ahantu usanga abaturage rimwe na rimwe bibata cyangwa se binaga mu kunywa ibi biyobyabwenge, maze ugasanga ngo bibagiraho ingaruka zikomeye cyane zirimo no kuba zadindiza iterambere ryabo. Yijeje kandi abaturage banenga 600 bagizwe imboni z'imipaka kubashakira imyenda ibaranga hamwe n'ibindi bikoresho by'akazi kugira ngo bakomeze banoze umutekano hano ku mupaka baherereye. Ibi byose ni bimwe mu bintu byakomeje kubabaza abaturage. Abaturage bagaragaza yuko imwe mu mbogamizi ibakomereye ngo ari ugushaka amafaranga akuvunnye, nyamara ngo nayo ngo ukazajya uyabona aho kuyakoresha, ibyo wakayakoresheje ukayabona uyahereza umuyobozi, nyamara kugira ngo yite ku cyo yamuhereye ahubwo akihutira kujya kwikemurira ibibazo bye. Aba baturage bagaragaza yuko iyi ari imbogamizi ikomeye cyane, ndetse ko ibi bintu bikunda kugaragara cyane ku nzego z'ibanze, aho usanga rimwe na rimwe ngo aba bayobozi bo mu nzego z'ibanze bahutaza abaturage cyangwa se bakabima uburenganzira bwabo, nyamara ngo mu bintu biba bidasobanutse. Aba baturage basabye uyu muyobozi wabatwariye amafaranga ko yayashaka akizeho umwete, maze aya mafaranga akayagarura, yamara kuyagarura akayabishyurira mitiweli nk'uko ari cyo cyari cyatumye bayakusanya, ngo kuko badakeneye amafaranga ahubwo bakeneye ubwisungane mu kwifuza. Ni kenshi hagiye humvikana abaturage bagaragaza yuko kuba batindira mu iterambere no kwesa imihigo, ngo rimwe na rimwe ibi bintu biba byaturutse ku burangare bw'abayobozi ariko cyane cyane abo mu nzego z'ibanze, ariko akaba atari kenshi humvikana abayobozi bafata amafaranga nk'aya yakusanyijwe n'abaturage barangiza bakoresha mu nyungu zabo bwite. Ibi ngibi byabereye i Nyagatare bikaba ari akasamutwe, ndetse ikaba ari inkuru itari nziza. Ibi bintu bikaba byongeye kugarukwaho na benshi, ariko uyu muyobozi w'intara akaba yahise asaba urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha kubikurikirana, ndetse bagahita babiha umurongo kugira ngo aba baturage ibibazo byabo bikemuke, ndetse babashe kwishyurira ubwisungane mu kwivuza ku gihe. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira, turagusaba ko wadutera inkunga uyu munsi ureba munsi y'iki kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa se sabone, ugakandaho n'akazogera kahaza ukagakandaho kugira ngo wemeze ko iteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro byiza tudahwema gutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire ibihe byiza kandi muhaye muronke.